inkotanyi zimaze ziri guhagarika jenoside ko zagendaga zigera mu duce dutandukanye aho twari twihishe. Zihageze ndibuka umugabo umusirikare yari yambaye igitenge, urumva abantu baravugaga ngo bafite mirizo, ngo bafite ibiki, umvaga inkotanyi ukumva nyine ugiye guhura n'inyamaswa runaka, ariko aje yari umusore mwiza ntarabona. Agahinda birumvikana, no kugira agahinda mu kiremwa muntu of course bigomba kubaho, ariko nanone agahinda si uguhorurira. Nyuma y'agahinda, nyuma yo gutekereza ese ndareba hirya mpamagare nde, nta muntu runaka mfite wo kwifashisha, ariko niba ari njyewe usigaye muri uwo muryango wose bivuze ngo nsigaye kugira ngo mbeho. Ku nshuro ya 31 twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Reka tugaruke mu bo turi kumwe mu ruganiriro, mpere kuri Butera Knowless. Urubyiruko cyangwa se abari bato muri kiriya gihe, abo twita ngo ni amashami yashibutse mu ishavu, ndetse navuga ko na Knowless arimo, amateka yawe nyaziho. Umuntu ashibuka muri ariya mateka akazashashagirana nk'uko tuzi Knowless hora yisekera, yishimye, aririmbira abanyarwanda, baragukunda benshi, ariko amateka utarayibagiwe. Tubwira urugendo rwa Knowless uva hariya akaba Knowless tuzi uyu munsi, abenshi isi yose ikunda mu kwentatininga, mu gushimisha abantu, nyamara warashibutse muri aya mateka. Murakoze. Nibaza yuko ikintu abanyarwanda cyangwa se urubyiruko dufite nk'amahirwe kurusha nibaza yandi mateka y'ahandi, nuko dufite ingero zifatika z'abari urubyiruko mu myaka yacu ubu ngubu, ndetse n'abari munsi yacu bakoze ibya isi yose itakekaga yuko byakorwa. Abo ni inkotanyi. Bavuye kuri zero. Bamwe baza basize imiryango, abandi basize abavandimwe, imiryango, abagore, abagabo ari batoya. Intego yabo yari iyo kubohora igihugu, ntabwo yari iyo kujya gukiza imiryango yabo imwe n'imwe, ahubwo yari inyungu rusange. Basize byose baraza barabikora. Bari bakeya, baje mu gihugu gifite ingabo, gifite ubwirinzi bukomeye, ariko baza bafite choice imwe, ni ugutsinda cyangwa se gutsinda. Niba rero barabikoze bigashoboka, batitaye ku byo basize inyuma, batitaye ku buzima bwabo, hari abari banabayeho neza, ariko kubera urwo rukundo rw'igihugu, kubera urukundo rwo kuba mu gihugu cyabo, basize byose baraza baratubohora. Niba barabikoze rero mu myaka yacu, njyewe n'iki cyambuza, mbafatiraho urugero. Agahinda birumvikana, no kugira agahinda mu kiremwa muntu of course bigomba kubaho, ariko nanone agahinda si uguhorurira. Nyuma y'agahinda, nyuma yo gutekereza ese ndareba hirya mpamagare nde, nta muntu runaka mfite wo kwifashisha, ariko niba ari njyewe usigaye muri uwo muryango wose bivuze ngo nsigaye kugira ngo mbeho. Waba warigeze kugeramo ukumva ucitse intege, ukumva utaye ibyiringiro, reka wenda mbikoreshe muri ubwo buryo. Aha icyo ndimo kubikubariza ni uko abantu ntabwo bagira ubudaheranwa ku rugero rumwe. Hariho n'uwo usanga na nyuma rwose no kwiga hari ababihagaritse, akavuga ati nzereka nde diplome, gushaka kubera iki, ninde se uzanshingira, inkwano se nzazikura he, cyangwa se ninde uzangurira amajyambere. Ariko wenda yagira umugisha, yabona undi umufata ukuboko akavuga ati reka mbeho, wenda akaba yaradindiyemo gake, ariko akazongera akabaho. Hari yewe rega n'uwo byanze, wenda guma hariya. Haba wenda hari igihe wowe ubwawe wagezemo ukumva ucitse, ubuze ibyiringiro, waba warafashijwe n'iki? Kuko turimo turaganira noneho nk'abajene. Njyewe nivuzeho, inkotanyi zimaze ziri guhagarika jenoside ko zagendaga zigera mu duce dutandukanye aho twari twihishe. Zihageze ndibuka umugabo umusirikare yari yambaye igitenge,
urumva abantu baravugaga ngo bafite mirizo ngo bafite ibiki wumvaga inkotanyi ukumva nyine ugiye guhura n'inyamaswa runaka ariko aje yari umusore mwiza ntarabona wifubise igitenge urumva abasanze agashabazi batwitaga udushabazi ego muracaha n'imirambo n'iki kubona umuntu uje afite intwaro ariko ataje kukwica ahubwo aje kugukiza nicyo cyizere cya mbere ngewe nari akana gatoya ariko nicyo kintu byandemyemo ubuzima ntari nzi yuko nagira uwo muntu yaravuze ngo nimuhumure turabatabaye iryo jambo ryangumyemo ijwi ry'umugabo ntabwo muzi ubu ngubu ariko ryangumyemo buri gihe nkahora numva yuko hari umuntu ugomba kuntabara hari umuntu waje kugira ngo antabare so ibyo byatumye rero mu mikurire nubwo bitabura ngo usubize amaso inyuma hari ibyo ukeneye utari bubibone ariko cya cyizere wa muntu yaguhaye kandi ukiri muto icyo ubwiye umwana ari mutoya aragikurana niba umubwiye nabi akura nyine cya kintu cyamubera igikomere niba umubwiye neza biramufasha cyane so nanjye byaramfashije bimpa icyizere ariko nubwo biguha icyizere ntihabura turi abantu dufite umutima ntihabura ko ibikomere bikiri bibisi hari umuntu utekereza ibyabaye muri jenoside bikamera nk'aho byabaye ejo kubera yuko n'indengakamere habaye ibintu byabaye mu Rwanda sinzi ko hari ahandi byabaye bigomba kubaho ariko nanone kubera yuko twinjiye mu Rwanda rushya rurimo icyizere rurimo gukomera no gukomezwa niho ugenda ufatira imbaraga so ngewe icyamfashije rero ni iryo jambo ry'uwo muntu ariko nanone ni uko nta yindi choice nari mfite nariganirije mbona yuko choice ni ukubaho cyangwa kubaho kubera ko niba nsigaye ubwo nsigaye kugira ngo ngire ubuzima uko byagenda kose ntabwo biba byoroshye urarwana ariko kubera yuko atari ikintu ngiye mvumbuye vuge ngo ni ngiye uvumbuye kurwana ngo mbeho no abo bankijije bararwanye kugira ngo mbeho hari ibitambo byabayeho hari amaraso yamenetse y'abaje kundokora njye rero ngomba kubaho ubuzima bugomba kumanaginga wa mubabaro ariko nanone bugomba kunsunikira mu kubaho kandi nkabaho neza Knowless yahisemo guhitamo kubaho ntibibeho kubaho gusa ahubwo ahitamo no kubaho neza ayo yari amahitamo ye muri icyo gihe hari benshi bahisemo nka we uyu munsi nibo tubona bavuyemo ababyeyi bamwe babaye abagabo bubatse ingo abandi babaye abagore barabyaye kubera ayo mahitamo bahisemo yo guhitamo kubaho bagahitamo ubuzima inkotanyi zari zigaruye iyi nteruro uyisanga ku bacitse ku icumu hafi ya bose iyo batanga ubuhamya aravuga ati turapfa baratwica nuko inkotanyi zihageze ziravuga ngo nimwongere mubeho yari declaration ikomeye ryari ijambo rikomeye umuntu atumvaga yakongera kubona ariko inkotanyi zimaze kuvuga ngo mwongere mubeho koko habaho kwakira nuko kubaho inkotanyi zari zitanze nahita mbaza mama Asumuta ubuzima nge mbugereranya nk'ikizamini abantu bize bose abantu umuntu wese yahawe ikizamini iyo urimo gukora ikizami ukamanuka ukagera ku kibazo kikagukomerera ntabwo uhagarara aho ngaho uragisimbuka ukajya ku bindi uri bushobore abanyarwanda ni ibiki mwebwe nk'abahanga mu mitekerereze mubona byaragiye bigorana babigezeho kuvuga ati iki kibazo reka tugisimbuke wenda twibuka ku nshuro ya 20 tuzakigaruke ku nshuro ya 25 cyangwa ukireka tukirindirize inshuro ya 31 cyangwa ukireka tuzakiganireho twibuka ku nshuro ya 50 urakoze uyu uvuze kera wenda ujya kuri 20 reka nkubwire ko muri 95 kwibuka byari bifite isura udashobora gutekereza iyo ureba ibyo dukora uyu munsi muri 95 abacitse ku icumu bari bagiye nabo ubwabo ntabwo bari bakumvise neza yuko byarangiye kandi ntibibeshyaga kuko icyo gihe mu bihugu bidukikije hafi ya byose hari hirunzeyo abantu batagira ingano bari bahunze bamaze gukora ishyano batwara n'abandi bugwate
bahigaga ngo rwigera urunsubize twari tukiri byari bikomeye icyo gihe ariko kwibuka bitangirana n'abantu bambaye iryo bara ry'uko bacitse ku icumu n'abambaye iry'ababakijije hanyuma kwibuka igihe kirekire byagiye bihurirana no kugera ahantu bari baracukuye ibyobo cyangwa se kujya mu handi hantu hagoranye kuba umuntu yahavuga ariko murahumva aho bari bagiye bajugunya abantu noneho kubona simbizi kubona ahantu icyobo bafunguye ugasangamo abantu ikintu ntabwo byoroshye kubivuga ushobora gutekereza ko ushobora kubona ahantu haruta ahangaha muri iyi sale hari imibiri cyangwa ingingo z'abantu zihari zikarengera noneho hariho nuko hahumuraga byagusanganiraga kure uri nko kuri polisi umuntu ahereye hano icyo gihe nta nubwo ko ari ukwibuka gusa ahubwo wasaga naho upfuye ubugira kabiri ariko hakabaho kuvuga ngo ntabwo napfuye cyangwa ukanishimira no kuvuga ngo twababonye ukabyishimira nk'aho wamubonye ari muzima kubera ko uwakoze jenoside akwica akakwicira n'urupfu ni ukukwica akakwicira n'urupfu akakubuza gusurwa akakubuza kuririrwa akakubuza gushyingurwa akakwima deuil uko imyaka yagiye ikurikiraho rero hari byinshi byahindutse njya nkunda kubibwira abato buriya gukoresha ijambo rya jenoside y'abatutsi cyangwa se yakorewe abatutsi ni ijambo ryumvikanye nyuma cyane n'uvuga mbere twarikoresheje hari muri 2008 kugira ngo abantu bumve ko kwibuka bitazagera igihe ngo bavuge ngo birahagije nabyo byafashe igihe kirekire habaho n'umuntu wigeze kwiyamamaza avuga ko mu bintu bikenewe kugira ngo habeho ubwiyunge hakagombye kugabanywa ibintu byo kwibuka ngo iriya minsi isubiza abanyarwanda inyuma ngo ntabwo bagera ku bwiyunge batabanje kwibagirwa ubu ntabagitekereza gutyo mama Asumta no muri 2025 none se ntabwo uzi ko bavuga ngo urwiri rw'urwango ntirushira kuzimu ingengabitekerezo Mukanya Knowless yavugaga iby'urugero rwiza ariko tunibuke yuko abenshi ari abafite ariko harya buri urugero ntabwo bakoresha ijambo urugero wongeraho ikintu kibi burya ni ikinyarwanda kibera akaga ahubwo ni ingeso mbi hari abakoze ishyano hari abatari bemera ko babarutsa mu kinyarwanda iyo umuntu yariye burozi baramurutsa iyo wariwe n'inzoka cyangwa ikindi kintu kikagushyiramo ubumara barakugombora hari abantu rero batari bagomborwa ngo bemere kugomboka hari abantu bariye ubwo burozi abangana nanjye cyangwa bankuriye babufashe mu buryo bwose bubaho hari abatari bemera urugendo rubivamo nibo rero usanga badufatira abana bakabafata bugwate bakabagumana bakabanduza ikibi biriho nabyo n'uyu munsi ntibyari byarangira ushobora no kugenda ugasanga ahantu witwa ko baje kwibuka ariko wahagera ugasanga bivuga ngo ni bya bintu byabo bitangiye yego kubera iki ni nacyo wenda cyiza cyo kuganira iteka hakabaho n'urwo ruhererekane hagati y'abantu batangana ni uko kwibuka ni ukwibuka iby'ejo ni ukwibuka ibya none no komeza kuvuga ngo n'ejo abantu bazakomeze batekereze rero habaye byinshi bigenda bihinduka
uko twigira imbere hari ibishya biza bwacya bagasanga wenda atari byo bikwiye hakaza n'ibindi ariko hagiye habaho guhinduka cyane cyane kujyanye n'uko uyu munsi urubyiruko rufata ijambo abana bacu nabo basigaye bivugira mwahoze muvuga uriya mukobwa Ubeni Hirwa yari yarambwiye ati tantine twashize igihe kinini tuganira aza kumbwira na bagenzi be ko buriya ntabwo ari we wenyine niwe wayanditse ariko yari kumwe na bagenzi be barambwira ngo igihe kirageze ngo natwe nk'abato dufate ijambo mu gihugu cyacu bamwe barifata ku bindi ariko baravuga ati ndashaka gukora kuri jenoside nuko twayimenye nuko ituremerera namwe kandi noneho muceceke mudutega amatwi tubabwire ibyo twagiye tubakomoraho ibyo mwangije tunababwire ngo rega namwe simwe batarega buryo twageze aho turasobanukirwa mu by'ukuri namwe mwari kubyina mudashinga se kuko basobanukiwe uburemere bwa jenoside nize bya psychologie sociale ko nongeraho na science politique kuko jenoside ni umushinga wo mu rwego rwa politiki ufata abaturage ugafata mikoro y'igihugu ugafata siyanse ugafata ibintu byose aho kugira ngo ubishyire hamwe wubaka igihugu ukavuga ngo noneho tugiye kugisenya mu kugisenya rero cyangwa igice cyemeye gusenywa bisaba imbaraga bikazihabwa bikajya mu mizi ya kure cyane ntabwo ari ikintu wagira gutya nko kubwira abana barimo gukina ngo muhagarike bagahagarara niyo mpamvu muratubabarira ariko urubyiruko muracyahetse ntabwo nubwo twagerageje urugendo rwanyu ruracyarimo birantega imyaka 31 ntiyari ihagije ngo tube twarabonye isomo mu gitondo ubwo twarimo tugana na bagenzi bacu bari mu bice bitandukanye by'igihugu uwo twavuganye Ruterana wari uri Rubavu bakiriye umusaza wavugaga ati baracyambuka bakaza bakatwica yagiye arondora uduce n'imibare kandi yavuba yabo bano bagifite ino ngengabitekerezo ya jenoside bagiye baza muri utwo duce bakica abantu n'iryari muri science politique muri iyo psychologie sociale mwize rwose bigera abantu akabaye icwende kakoga niyo koze ntigake niyo koze naho kakoga kagake oya ni ibintu byinshi uvuze niyo kacane kazashira umunoko ndaje ngo hari abambuka bariya bagiye hariya n'undi n'ababasanzeyo bahisemo kubarwanya no kwihisha bagira n'abakingira ikibaba bagumiriye buriya niba ari by'ubushakashatsi ngewe ikintungura mu kubaho kwacu nk'igihugu ni ukubona bucya bariya abantu batambutse naho kuba bashaka kwambuka byarabananiye ariko bagiye bavuga ngo rwigere urusubize tuzagaruka kurangiza akazi yego ntitukabyibagirwa bato babimenye ntabwo bigeze bagira ikibahindura ubwo abatahutse bagiye muri gacaca bakakwa yaranga muntu yarimo utututsi twa batabyemera ariko bakazibaka bagakangurirwa kubana n'abandi bya bindi byose byakozwe kugira ngo abantu bahinduke bariya ntabyo babonye ariko no mu gihugu Marcel nawe urabizi umuntu ava mu rugo rwe agasohoka agiye gutema mugenzi we yego ntabwo tugomba kubyibagirwa no mu Rwanda barimo ahubwo twibaze ngo ubu bigiye kuzongera kuba ngombwa ko nka kera muri bya bihe wenda abato batamenye buri gitondo hazajya habaho abasirikari bazindukira mu ngo z'abantu bababwira ngo muve mu nzu kugira ngo bajye kureba intwaro abantu bahishe nkeka ko ni nayo mpamvu iyi nteruro y'ikiganiro cyanyu ikomeye ni ukongera tukamenya yuko ingengabitekerezo y'urwango urwango rukura rukagera kuri jenoside kuvuga ngo ndabatsemba ntihagira n'umusigara ko ahantu yinjira ni kure ni nka ya ngeso ntabwo ikorwa na reka reka n'amacwenda agomba kuba atandura nk'uko imitima y'umuntu ugeraho gukora jenoside iba yageze niyo mpamvu rero bidusaba guhozaho 30, 31, 50 mu kwezi kwa mbere kuri 27 twibukaga
imyaka 80 ishize ikigo cya mbere cy'aho abayahudi batsemberwaga gifunguwe. None se muri iyo minsi sinako warebaga ibipimo by'urwango rw'abayahudi rwitwa antisemitisme mu isi bizamuka? Yego. Imyaka 80 ishize ya jenoside tuvuga ko ivugwa kurusha izindi. Nkanswe twebwe hano muri cya gihugu cyacu gito benshi bashaka kurebera hejuru, byaba na ngombwa uwo muvindimwe akaba ari we wayikoze yanarangiza akayihakana kuko burya aba nayizi kukurusha, kuko yarayiteguye yarangije arayikora.